Aimable Karasiruzaramba wongeye kwitabungira ku rwego rushinzwe kuburanisha ibyamuzamanga n'ibyambukiranye imbibi ruri Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda yikomye ubuyobozi bwa gereza abwira urukiko ko afite ubwoba kazongera gukora ibyaha bitewe n'amagambo avuga mu rukiko umucamanza yabanje gusoma raporo yakozwe na Dr. Shadarake Nirenganya Dr. Charles Mudenge na Dr. Xavier Butoto bavuga ko basuzumye Karasiruzaramba Aimable iyo raporo igaragaza ko Karasira Aimable Uzaramba arwaye indwara zitandukanye zirimo n'izatewe n'ingaruka zo kubura ababyeyi be mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi igihumbi 1994 ariko ubwo burwayi bwe butamubuza gutekereza neza nyuma y'uko umucamanza amaze gusoma iyo raporo Karasira amanitse ukuboko yasabye ijambo Aimable Karasira ati maze iminsi ndwaye simeze neza nakoze imyanzuro y'ubuzi bwa gereza buganga kwishyira muri systeme nanditse imyanzuro bayiha abaganga aho kwishyira muri systeme Karasira akomeza avuga ko mwiburanisha ry'ubushize Karasira atanze kuza kuburana ahubwo gereza yabyanze kaza mu rukiko bamubeshya ko bamujyana kwa muganga Urukiko rwamubaje niba imyanzuro abunganizi bakoze atayemera mu gusubiza Karasira yavuze ko abunganizi be ari aba leta kandi nahabwa igihano atari bo bazagikora ahubwo ari buzagikora ati imyanzuro bakoze ndayemera ariko niyuzuye hari ibyo nakongeramo Urukiko rwabaje Karasira niba imyanzuro abunganizi batanze batarayiganiriyeho maze Karasira asubiza ati Kubijyanye n'uburwayi bwanjye bwo mu mutwe n'igihe wo kubyivugira kuko ninge urwaye niyo napfa ariko bagenzi bange byibura mbasezere nakoze imyanzuro nihagereza yashyira muri systeme urukiko rwamaje ibimenyetso by'ibyo Karasira avuga maze Karasira nawe ati murakoze abayijyanye nibo babifite Karasira yavuze ko yarokotse genocide abe bishwe muri icyo gihe Karasira ati maze iminsi ndota nitwa ndota pfa kenshi buri gihe niyo perezida Kagame yaba ari hano nabivuga kusiyo ndibwi ubuyobozi bwa gereza bumbwira ko ndi guteta Karasira yongera ati icyo mbwira urukiko rurashaka kwandika ubuzima bwanjye nakora imyanzuro nkayishyira muri systeme nayisinyeho Maitre Gatera Gashabana wunganira urwego wavuga ko ikibazo kijyanye n'imyanzuro Karasira Aimable yakigejeje ku bavoka be ubwo bamusuraga Maitre Gatera ati iyo myanzuro yatubwiye ko yayihaye gereza n'ubu ntiturayibona muri systeme nk'urukiko turarusaba ko rutegeka gereza rugashyira uwo mwanzuro rwahawe na Karasira maze ugashyirwa muri systeme urukiko rwamubajije icyo ruri bubishingireho Maitre Gatera nawe mu gusubiza ati nibyadutangaza iyo ari ikibazo kireba Karasira ibyo byose barabitutwara bakadusaka twe nk'abavuka kandi Karasira afite uburenganzira ko nawe hari ibyo yakongeramo bityo Karasira hago ubutabera buboneye Maitre Vode Kayita n'umwe muri babiri wunganira Karasira yavuze ko Karasira adashobora kwandika ibintu byose ngo abimuhe hari ibyo ashobora gukora akabihagereza noneho nawe akabona muri systeme ati ibintu Karasira avuga nange sinabisubiramo kuva na mbere nangira kumwunganira namubaje kuvuganya kwa perezida Paul Kagame mu rukiko kuko nta kibazo bafitanye ariko yarananiye aranga akamuvuga Karasira adahawe ijambo yahise arangurura ijwi abwira Maitre Kayitana ati muramurota wowe rero n'ufite ubushobozi bwo kugenzura inzozi zanjye Karasira yabwiye urukiko ko ataje kunanirana ko niyo yahabwa iminota 30 cyangwa isaha imyanzuro avuga kuri iyo raporo abaganga bamusuzumye yaba yirangije kuyandika ubushinjacyaha bwabwiye urukiko ko Karasira aburana avuga amagambo arenze umurongo ubushinjacyaha buravuga ko buri muburanyi agomba kugaragaza ukuri kw'ibyo aburana kuba yarakoze imyanzuro nige muri systeme akabivuga ku magambo gusa urukiko utagakwiye kubiha agaciro kuko nta bimenyetso bihari ati Karasira yashoboraga guhura n'abunganizi be muri gereza bakandika imyanzuro binagendanye ko abavoka badakumirwa kuba rero bari kuvuga ibyo tutabona ari imico idakwiye yo gutinza urubanza ubushinjacyaha bwavuze ko budashaka gusabira ibihano uruhande rwa Karasira Uzaramba Aimable ariko bakwiye kwihanangirizwa naho guhabwa umwanya Karasira agakora imyanzuro byahari urukiko rukabyiga ubushinjacyaha bukomeza buvuga ko kuba bavuka bakumirwa ibyo bitabaho nabyo bazi ubushinjacyaha butegereza mu rwego rwa leta dukora ibyo baruvuze ko nabyaba niba ari ugusakwa naba utasakwa kuko ari mu rwego rw'umutekano nta gitangaza gusa Karasira amagambo avuga yarenze umurongo nibikwiye
indwi uruhande rwa Karasira rwasubiranye umwanya. Metri Gatera wabanje gufata umwanya yavuze ko badashaka gutinza urubanza. Ati kidushishikaje n'iri ya raporo iminota 30 kuri twe nihagije kugira ngo aboneke igihe cyo kuyitegura. Metri Gatera akomeza avuga ko kuba Karasira arenga umurongo biterwa n'uko urubanza rwe rwihariye, kuko nyina rwaye ari nayo mpamvu asuzumwa mu bihe bitandukanye. Karasira nawe ati nge nabaye umurezi nanjye gutandukira simbishyigikiye, gusa ubanza ndi kuburana n'ikije mfite ubwoba ko nzongera ngakura ibindi byaha mu magambo. Nkeneye kuvuzwa gukora imyanzuro muri gereza byo nibishoboka, nzi kwandika mureke iyo myanzuro nyikorera ha. Urukiko rwafashe icyemezo ko rukwiye guha umwanya Karasira agakura imyanzuro kuri raporo y'abaganga bamusuzumye, kandi akaba yayikorera aho ashaka, haba mu igororero, gereza cyangwa yanayikorera mu rukiko. Urubanza ukazasubukurwa tariki ya 26 z'ukwa karindwi uyu mwaka. Bwana Karasira uzarambe Aimable wamenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube ndetse no mu buhanzi bw'ahoza ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, ariko bya bitandukanye birimo guhakana no gupfobya jenoside, wishingira jenoside, gukurura amacakubiri, gutangaza amakuru y'ibihuha, icyaha cyo gusobanura inkomoko y'umutungo n'icyaha cy'iyozandonyi, yunganiwe na Metri Gatera Gashabana ndetse na Metri Vode Kayitana.